bakunzi ba Gake TV n'abandi badukurikira ku zindi yindi miyoboro nagira ngo babwire ko bibaye ngombwa ko ngaruka kugira ngo musubize Asuman ni nambaza ariko mu by'ukuri singamije gusubiza Asuman niyo nambaza nk'umuntu ngamije ahubwo kubwira abamukoresha kuko wenyine yashatse ikiraka ndaza kubasobanura kwa gishatse kuko mbifitiye ibimenyetso dufite abatubwira dufite abatugezaho amakuru ndagira ngo rero ngabo nze kubabwira yenda barebe uko bakongera kubyifatamo kuko uburyo barimo gukoresha nabwo ntacyo buzatanga muribuka ko abakurikiye hari YouTube Asuman niyo nambaza yansohoye ejo bundi muri gahunda nyine yihaye muri ibyo navuga ko afite abamukoreshamo muri iyo YouTube rero nagira ngo ngaragaze utunenge twayo nyine birumvikana ko hari ibintu bimwe agomba kugenda yikosora cyane cyane nko gukora icyo bita umutwe w'umwandiko nagira ngo ahangaha rwose mu kibure mubwire ko gukora umutwe w'umwandiko habamo ubuhanga ntabwo ari ibintu umuntu apfa guhubukira ni ibintu nabyo byigwa kubera ko umutwe w'umwandiko ni impine y'ibyo ugiye kuvuga wa umwandiko wanditse waba se umwandiko ugiye kunyuza mu majwi birigwa rero kuko uhereye ku byo ya umutwe yahaye ikiganiro yakoze ejo bundi uhita ubona ko mu by'ukuri bihabanye n'umutwe mwiza w'umwandiko reka mbahende kuko yabivuze abatarawusomye aravuga ati ngiye kubisoma kugira ngo ntagire ijambo nibeshya Senga Emmanuel umusaza usazanye ubugoryi nka mukure twagira mungu bakabyara mukankiko na Nahimana urumva ko singaruka ku byerekeye gutukana kuko usazanye ubugoryi Emmanuel Senga umusaza usazanye ubugoryi reka nemere ko kuba nkuze byo biranashimisha niyo myaka yanjye nyine kandi nshimishwa nuko nayigenzemo neza nkakora ibyo nashoboye gukora kugeza uyu munsi nkigerageza kubikora kandi nkumva narabikoze neza gusazana ubugoryi ahangaha murumva ko ari igitutsi ni igitutsi kuko uyu Asuman niyo nambaza simuzi ntabwo nzi ntiyari yambona sinari namubona usibye kuba twaravuganye kuri WhatsApp ubwo radio rumuri twamusabaga ko yatubera umuntu uduha amakuru mu Rwanda ibyo twabiganiriyeho ntiyabyanze yarabyemeye tumuha icyo kiraka ndetse hari n'amafaranga make twamuhaye gusa ibyo yakoze twaje kubona ko ntacyo byadufashaho dusa nkaho dutandukanye ngira ngo yenda mbwiye n'abamukoresha ko bitazabatangaza ko umusaruro mutegerejeho bashobora kuzabona ko bashobora kuba baribeshye ibyo turaza kubigeraho mu kanya gakurikira ngarutse ku byerekeye umutwe w'umwandiko nari ntangiriyeho umutwe w'umwandiko buriya hari ubwoko bubiri bw'imitwe y'umwandiko hari ubwoko bita umutwe w'umwandiko utanga amakuru utanga impine y'amakuru y'ibigiye kwandika cyangwa se ugiye kuvugaho mu gifaransa bawita titre informatif informé ni ukuvuga kubwira kuzana amakuru kubwira umuntu icyo atarazi umutwe wa kabiri ubwoko bw'umutwe wa kabiri bawita titre incitatif ni ukuvuga umutwe ushitura ugashyiramo amagambo ku buryo usomye agira inyota yo kumva ibyo wanditsemo ubwoko biri bw'imitwe umutwe utanga amakuru n'umutwe ushitura uyu mutwe rero wa mugenzi wacu wa Asuman niyo nambaza sinzi aho wawushyira kubera ko arahuza ibintu mu by'ukuri ntaza aho abivana Emmanuel Senga umusaza usazanye ubugoryi aho nyine ugutukana nari maze kubabwira ko ntaho nzi simuzi
sinzi ukuntu yakwiyandikiye akavuga ko ndi ikigoryi, ibyo urumva ni ugutukana. Mbabwira nkomeje ko ntabwo cyubakwa n'abantu bazi igihugu, ntabwo cyubakwa n'abantu bazi gutukana, ari intyoza mu gutukana. Igihugu cyubakwa n'abantu bashyira mu buryo, batekereza ne bakavuga n'ibyo batekereza bakabivuga neza. Icyakora mumbabarire, yenda nshobora kuba nibeshya, bishobora kuba ari umuco wazanywe na Repubulika ya gatatu mu Rwanda, kuko guhera kuri perezida umanuka no ku basirikare n'iki no ku baminisitiri bose bahimbarwa mu gutukana. Ariko rero ntabwo ari cyo kintu twagombye kogeza. Icyo gihugu cyagombye kugirwa n'abantu badatukana. Mucika ku muco wo kudatukana, ngira ngo ahangaha Simana urabyumvise. Kumpuza rero na Twagiramungu Faustin, ukampuza na Padiri Nahimana, ukampuza na Mukankiko, ibyo biragaragaza icyo ushaka gukora mu kiraka wasabye gukora. Ndabwira abadukurikiye ko ari ikiraka wasabye gukora, kubera ko twebwe dufite ibimenyetso twabonye amakuru kuyu Asman. Niyo nambaza nyuma yuko ibyo bari baragerageje byose byo guhungeta, niyo nshinga bakoresha guhungeta, ngo abari hanze bimaze kunanirana, babonye ko bagomba gushaka ubundi buryo. Ubundi buryo babonye, ntekereza ko yenda bavuze ati abo tubikoresha ni abantu batazi Ikinyarwanda, batazi kuvuga, batiriwe rero dushaka umuntu waba ari intyoza mu kuvuga Ikinyarwanda, afite ukuntu akigoreka, noneho umuntu muri icyo kiraka abwira abantu bo hanze. Muribuka ko nta kintu batari bakoresheje, za rushyashya, TV 250, ibinyamakuru byinshi binyuranye, bagenda bataka buri muntu bakeka ko ngo bishobora gucecekesha abantu. Muribuka inama z'ingando bajyamo buri gihe, ba Kabarebe, ba minisitiri w'ubumwe ejo bundi, abasaba urubyiruko ngo nirwataka abantu bo hanze ngo bakoreshe imbuga nkoranyambaga. Ibyo barabigerageje, kugeza ubu nta musaruro byari byatanga, nta n'ubu bishobora gutanga. Impamvu ni imwe gusa, ni uko ibyo uvuga urarwanya mbere na mbere ukuri, kuko abantu bari hanze ibyo bavuga ntawe uri muri ubwo butegetsi bwanyu, barifuza ko ibintu byakorwa mu buryo, nicyo bifuriza igihugu. Ndetse niyo mubita ngo abanzi b'igihugu, genda tangara, kuko ahubwo ni abantu bakunda igihugu bashaka ko cyakwikosora kikajya mu nzira nziza. Rero narivuze ko kuba gushaka kubabwira ibyo bavuga ntibizashoboka, ntacyo bakoraho. Ikindi cya kabiri ngira ngo nabisobanure muri YouTube ishize, nababwiye ko ubushobozi bwo gukoresha izi mbuga nkoranyambaga turabubarusha, ibyo mubyemere. Nababwiye ko dufite mbere na mbere ibikoresho, yenda Simana ashaka kubyemera barabikerensa, ariko se wabikerensa ute? Kandi bakubwira ko umuntu ari mu gihugu usibye no kugikoresha orudinatori kinayikora, kinayiremo, maze ukambwira ko atagira ubushobozi bwo gukoresha za application zubaka ibiganiro ku mbuga nkoranyambaga gute? Ibyo ni ibintu dusangamo. Icyo ngira ngo muracyumvise. Noneho rero reka tugaruke kuri iki kiraka. Niyo nambara Asman yagiye gusaba avuga ko we afite ubushobozi bwo kuzacecekesha abo hanze, asobanura uko azagikora. Nkurikije amakuru nizeye mfite neza, asobanura uko azagikora abijyanye mu nzego z'iperereza, avuga uko azabikora, noneho baramwemerera. Ariko mu buryo azakoresha ni uburyo nyine we yita ngo ni ukujya kuri tera. Kujya kuri tera iwe bisobanura ko amanuka akajya mu ngo z'abantu bafite icyo bapfana n'umuntu uri mu bihugu byo mu Burayi no muri Amerika, uwo agomba guhungeta, mbese uwo yita ngo agomba guhungeta. Noneho akagenda agakora inkuru, akabafotora, akabaza ibibazo, ariko ibibazo biganisha aho ashaka kugera, kubera ko mbere y'uko bajya imbere ya kamera barabanza bakabwirizwa aho bagomba kuganisha ikiganiro, ibibazo aza kubaza bo ibisubizo baza kumuha. Ibi rero bikaba bifite inenge nyinshi cyane, ngira ngo yenda mbwira bamukoresha ko ntibazatangazwe n'uko bizakora ikirego cy'abantu bashobora kugeza mu nzego mpuzamahanga.
ibi ni ugusagarira umuturage ukamujyanaho mikoro ukamujyanaho kamera ukamubwira ibyo avuga mu by'ukuri ni iyicarubozo ku muturage byiyongera kuba wavogereye urugo rwe ibyo biri mu mategeko yanyu muri constitution y'u Rwanda ku rugo rw'umuntu ari intavogerwa kubizana rero ukabimukubita imbere warangiza ukavuga ko ari interview watanze kandi bizwi neza ko none se interview kwijya kubaza umuntu gusobanura ikintu kigira akamaro abanyarwanda ijya gusobanura umuntu utaba mu Rwanda biragaragara none se uri muri anketi nibyo nakubaza uri umugenzacyaha uracyakora se mu iperereza ko ngo wigeze gukora mu iperereza umaze kuba umujandarume ngo ndabwira uyu witwa Sumani niyo nambaza umenye ko ibyo urimo gukora byose bikora icyaha ni ingingo z'icyaha abagukoresha na bamenye ko barimo kwizihirwa mu gukora icyaha icyaha gishobora kuregwa gishobora kujyanwa mu nkiko ariko nabagira ngo nkubwire we Asmani ko igihe abantu bazagiye babageje ibirego mu nkiko ndatekereza ko rimwe namwe mu bikeresa igihe abantu bazabageje ibirego mu nkiko umenye ko bishobora kugira ingaruka haba ku gihugu haba no kuri wowe haba kuri ubwo butegetsi haba no kuri wowe nk'umuntu ku butegetsi uti byagenda gute ibirego bigenda byisukiranye ku gihugu kimwe u Rwanda rufite ibirego byinshi abantu bagomba bagenda bureka bidahagarara kubera ko bo buri gihe burabangamira uburenganzira bwa kiremwamuntu ibirego bitahagarara bigeraho bikageraho inzego zibigenewe zifata ibyemezo byo gukomanyiriza mu buryo ubu n'ubu tuvuge bakareka no gutanga inguzanyo bagakomanyiriza icyo gihugu kirimo kuregwaho ibyo bintu mujya mubibona u Rwanda rwanga kujya mu nkiko kubera ko ruba ruzi ko rwazitsindwamo ariko ntibibuza ko ikirego kiba cyaratanzwe ikibazo kiba cyarakiriwe bagishyira mu mwanya wacyo iyo hari n'ikindi barabyegeranya ibi rero bizagira ingaruka ku gihugu ariko hagati aho bizagira n'ingaruka kuri uyu ubikora kuko ushobora no kumurega ku giti cyawe ushobora kumurega ku giti cyawe mukaburana ariko usibye niyo wanamurega turetse tubise ku ruhande kumurega hari izindi ingaruka hagati y'imikoranire ye n'abo ngabo bamuha icyo kiraka birumvikana ko igihe igihugu kizaba kirezwe ubutegetsi buzaburezwe byaraturutse kuri uyu Asmani buzahindukira umutanike ntabwo bazavuga ngo bafite amasezerano wenda amasezerano nta nubwo ananditse bazamutanika rero bamubwira bati watuzaniyeho ibyago ni wowe warabikoze icyo gihe baragarama bakakwigurutsa rwose kenshi na kenshi bihari n'igihe birangirira mu kubona ibihano ibyo byose ngiye kwirwa byinjiramo ariko nagira ngo mbwire abadukurikiye ko iri tangazamakuru rya Sumani yadukanye ntabwo ari itangazamakuru risanzwe n'itangazamakuru yagiye gusabira amafaranga ngo arikore ngo azacecekeshe azahungete abataba mu gihugu cy'u Rwanda ikibazo rero ni uko ibibazo tese bizatanga ikihe gisubizo bizatanga iki kuko ibi bintu byageragejwe kuva kera abantu bagerageje guhungeta bo hanze muzi ko inama zose ziteranye kuva kuri Perezida Kagame kugeza ku baminisitiri bavuga kugera ku basirikari bose bavuga ngo nimuhungeta bo hanze kubera ko ikibazo bafite n'abo hanze icyo ngira ngo nabisobanuye ni uko abo hanze bari mu bihugu bisanzuramo bakoresha itangazamakuru ku buryo bwisanzuye bafite uburenganzira bwo kuvuga icyo bashatse mu Rwanda ntabwo bibaho bakaba rero bafite ubwoba ko iyo abo hanze bavuze abo mu Rwanda bakabyakira bishobora kuba byutsamo icyo gitekerezo ntabwo ari uko kibabyutsamo n'ubundi nabo baragifite abo mu Rwanda b'icyo gitekerezo bagifite kubera uko bayobowe nta muntu wishimira kuyoborwa nabi gufungirwa ubusa gukubitwa kwicwa abantu bose bari mu Rwanda birababangamiye kuba batabikora ni ukubera ko bafite ubwo butegetsi bw'igitugu bakangisha kubafunga no kubica icyo gihe ntibabikora kubera ko bafite ubwoba abari hanze ntabwo bafite barisanzura niho hari ikinyuranyo
rikubwira ko icyo mwakora cyose uburyo mwakoresha bwose muvuye mu macecekeje umuntu uri hanze byo ntibishoboka urugero rutari kure ejo bundi wagabye ibitero kuri basaza ba Mukankiko wagiye kubafotora iwabo aho bari mu mirima wagiye kubafotora mu ngo zabo binyuranyije n'amategeko y'uburenganzira bw'ikiremwa muntu urangije ubishyira hariya ubisohoramo audio kuri YouTube video kuri YouTube wambwira icyo byakemuye Mukankiko se yahagaze kongera gukoresha uburenganzira bwe akoresha YouTube bwe ababwira ngira ngo arangije gusohora ibyo ngibyo ahubwo aranabiheraho arabyifashisha ubu aracyakomeza kubabwira aracyakomeza kubabwira ku buryo byagiye no mu matwi ya ngo bituma adasinzira ya minisitiri bahaye ubumwe ejo bundi mu gihe inzego zari zimaze gutorwa yazigiye imbere ikiganiro kiba Mukankiko bivuga ko Mukankiko arababangamiye cyane kuko ibyo babwira atinyuka kuvuga hari n'abandi batinyuka kuvuga ariko arabivuga abihera ko umwa FPR yamwiciye ababyeyi ibyo ntimushaka ko bivugwa iyo umuntu uzamuha icyo kintu ahita ahinduka umwanzi kubera ese mwaretse ukuri kukajya ahagaragara aho niho mwagombye kuba muhera Mukankiko rero ntabwo azahagara kubivuga niyo ibitero mwamugabyeho baba impapuro mwohereje ngo mujya kwinginga igihugu ngo kimucecekeshe ibyo byose yarabashije nk'umuturage wigenga mu gihugu cyigenga basanga nta cyaha afite arakomeje YouTube ye ikibazo mufite ngo urubyiruko rurabyumva ruzabyumva nyine ahubwo mwari mukwiye kuba mukora ku buryo ibyo bintu bitagomba gukoreshwa abantu batagomba kugera aho ngaho mukakosora mugomba gukosora Mukankiko azakomeza ubupadiri Nahimana urimo kumbwira ngo naramubyaye kandi nta nubwo ari ni Diabel Gisebo kuko mfite abana bari umunabe bamugwa mu ntege ibyo nta n'ikibazo kirimo kuvuga rero ngo nabazahagarara ntazahagarara twagira mu ngo Faustin Vaur mukuru wanjye nawe nta gisubo numva mfite cy'uko twaba turi abavandimwe turi abanyarwanda njyewe sinarezwe mu mavangura ibyo mwebwe mwirwa musubira mu mavangura ngo aho umuntu akomoka n'ibiki ibyo ntabwo bindeba nta gisebo kirimo kumva ko tuvindimwe simwihakana ariko ntabwo bizamucecekesha nawe niwe ari ikibazo mbabwire ko ibintu byose mukoresha byageze ahantu byigonga icyo mwagomba kugarukaho ni ugutunganya igihugu mukakurikiza amategeko mukareka gucinyiza abanyarwanda abanyarwanda ibibazo bafite ni ibihe ibibazo bafite ni ubukene baterwa n'uko igihugu mwaragifunze mu gifungira imipaka murayizirika mwitwaje ibyo mwitwaje twebwe tutazi ikibazo bafite ni ubuzima bwa buri munsi kuba bagira ifaranga rituma agira igikorwa akora ibyo mwarabifunze kubera ko aho bagombye kubavana amafaranga mu buhinzi bwabo ndavuga abaturage basanzwe aho bagombye kubavana amafaranga mu buhinzi bwabo mwarabuzambije ubuhinzi nimushaka ko abaturage bahinga nk'uko bahingaga mwabazaniye ibihingwa bitazwi mwabategetse guhinga ngo basarurira amakoperative mwababujije kuba bagiye mu murima wabo ngo bagire akantu baganura umuntu agatera ibigori ntabe ngo afite uburenganzira bwo guca icyo kigori ibyo bintu byose bikuma mu nkokora uwo muhinzi kubera ko ntazagirana na motivation ni ukuvuga akanyabugabo ko kugira ngo akomeze azamure umusaruro aho niwe agomba kuba hashaka ibisubizo naho kujya kubeshya ko ngo ubuhinzi bwazamutse 25% cyangwa bwinjije 25% mu ngengo cyangwa se mu musaruro mbumbe w'igihugu ntabwo ari byo nta kibigaragaza nta kuntu wahera kuko abanyarwanda bameze ubu ngubu badahinga ibyo bagomba guhinga ngo uvuge ko hari umusaruro w'ubuhinzi winjije 25% umusaruro mbumbe w'igihugu ntabwo bishoboka aho rero niho mwagomba kujya gushaka ibisubizo naho ibindi byarahagaze ibyo kujya kwiruka ku bantu bo hanze abantu bo hanze ubutegetsi bwanyu iyo bubuze icyo buvuga bwabashakiye ibirego bitatu ikirego cya mbere kuba umujenosideri
umuntu uri hanze ni umujenosideri. Umuntu uri hanze afite ingengabitekerezo ya jenoside. Umuntu uri hanze ngo yagiye yaribye. Ibyo bintu rero nta muntu utabona ko ari ibintu musha mupapira mukabirunda ku muntu, kuko ngiye nitanze nk'urugero na kuva muri 1994 intambara na jenoside bihagarara, nari muri ya Rwanda, naruvuyemo muri 2005. Ni ukuvuga ko kuva muri 1994 ngiye natangiye akazi muri 1995 ngatangira muri Caritas Rwanda. Nari mvuye ariko ubwo mbere y'uko intambara iba, nari nabanje kwigisha. Ubwo ndaza kukubwira, numvise uvuga ngo urakeka ko nize, ndaza kugusobanura ko nize. Mbere y'intambara 1990 narigishaga, nyuma y'intambara na jenoside muri 1994 1995 nakoze muri Caritas, mpava nkora irushanwa ipiganwa njya gukora mu nteko ishinga amategeko. Aho sinakoze kubera ko nari mfite diplome nayivanye ku Université y'u Rwanda, Université Nationale du Rwanda, diplome ya lisansi. Urumva rero ko nize. Si n'ibyo gusa, nagusaba gushize ko iyo tuje muri ibihugu hari uburyo ushobora gukoresha diplome yawe, ariko kenshi na kenshi ntibayemera. Ibihugu byinshi ntibiyemera. Bagomba gukora icyo bita ikivalanse diplome. Kenshi na kenshi usanga yenda iri hasi ya za diplome batanga muri ibi bihugu, kubera ko ntabwo dufite uburyo bumwe bwo kwiga. Bigusaba gusubira ku ishuri ku ntebe y'ishuri ukiga. Ibyo narabikoze. Ngeze hano nagiye kwiga muri University of Louisiana at Lafayette, marangiza mfite maîtrise. Ibyo nabyo byumva byiteho. Ahangaha nagira ngo usobanure wowe Asmani wibaza ngo ndasa nkaho nize, ngo ndasa nkaho numva Igifaransa. Ibyo byose uvuga nibyo. Ngiye sinsubira kuri wowe, kuko ntabwo mvuga ibyo utashoboye kwiga, kuko si ibyo cyanzanye ahangaha. Ndabizi, uzi ko mbizi. Ibyo rero nagiye ngusobanure ni uko muri icyo gihe cyose nabaye muri icyo gihugu, nujya gutara kugira ngo ubone bya bindi bitatu, ni ukuvuga kuba umujenosideri, kuba umuntu ufite ingengabitekerezo ya jenoside, kuba ndi umujura. Ibyo byose ntabyo uzabona. Ushobora kubihimba, nibyo wagukoresha, nibyo mwumvikanaho guhimba. Ahubwo guhimba ni uguhimba nyine, ntabwo bifata umuntu. Imyaka yose nabaye muri urwo Rwanda nari umuntu integre. Akazi kose nagakoze neza, nakarangije neza. Aho nigishe neza, uzabaze hari abanyeshuri banjye bari aho ngaho, hari abo padiri twakoranye, hari abantu bose banzi mbere y'intambara. Aho nakoze muri Caritas baranzi, aho nakoze mu nteko ngira ngo nasize ibigwi bigaragara. Niba ukeneye ibisobanuro ahubwo wagiye urukwiye kuha interview Dr. Biruta Vincent, yambereye perezida w'inteko twarakoranye. Umuha interview kamara tese yakoraga ate, yabikubwira ibyo yagerekaho byo byaba bimureba. Ariko icyo nzi ni uko nawe agiye kubeshya, byamuvuna kubeshya. Ibi rero ndagira ngo ndajya ngusobanure ko mbere na mbere ibyo ugiye kuko nize, ibyo ukeka ko yenda ibyo bizagerekaho ibyo ngibyo, ibyo byose umenye ko nkubwiye ko nibyo mushaka ashaka, nibyo mukora. Ariko ntabwo bisobanura, nta gisubizo bizana ku kibazo mwibaza. Ikibazo mwibaza ngo ni ikintu gucecekesha bari hanze ngo kubahungeta. Ntabwo duhungetwa rero. Ntabwo duhungetwa kubera iki? Kuko dufite ubwemarare mu bihugu turimo. Ngira ngo numvise ubisondeka, ariko kubisondeka ndakumva ntabwo ubizi. Wewe wumva ko iyo umuntu avuye mu Rwanda akajya mu gihugu cy'amahanga akafata ubwenegihugu arakomeza akaba umunyarwanda, ngo ntego ko ari kukeka. No, yitwara abafite uburenganzira bungana n'umwenegihugu wavukiye aho ngaho. Icyo ni kintu kumva ko nicyo biguhaho gufata ubwenegihugu, nicyo bivuga. Ndetse ku buryo bwa Amerika ho bakubwira ko ugomba no kujugunya ubwenegihugu bundi wari ufite. Twe turi Abanyarwanda kubera ko twavukiye mu Rwanda, ariko muri statu ya Amerika uri Umunyamerika utari Umunyarwanda. Byese uri ufite inkomoko y'u Rwanda. Ibyo ntabwo twabyivanaho, kandi natwe bidutera ishema. Turi Abanyarwanda tukaba n'Abanyamerika, abandi bakaba Abanyarwanda bakaba n'Abafaransa, abandi bakaba Abanyarwanda bakaba Abanyakanada. Ibyo ni ishema rwose
byumvikana nakubwiye ko navuye mu Rwanda sinavuye nyiruka nta muntu wari unyirukanye navuye kuko narebye ngasanga ubutegetsi mfite imbere yanjye tutazashobokana nari maze kubukorera imyaka irenga iyo ngiyo nakubwiye ubwo rero urumva ko nafashe igihe cyo gutekereza ntekereza naho nzajya kandi mbigiraho ngo icyo nari nkwikubwira ntiyenda nibona bikugoye bigukomeranye uzatekereze naho uzajya cyakora bizakugura kuko ubu noneho kujya muve muri icyo gihugu biraruhije cyane ariko nagira ngo ariko kuri abo bakoresha mbabwire ko nyine nta musaruro mwinshi bagutezeho umusaruro uzakomoka ko uzafata kamera ugafata mikoro ukajya mu baturage kubahungeta ibyo bazakubwira nibyo ushaka ko bakubwira mumbwire agaciro bifite icyo bizagabanura kuri jyewe uvuga ibyo mvuga ku butegetsi buri aho ngaho mumbwire icyo bizangabanura mumbwire uti bizaguhagarika umunsi uyu uzagira ubwoba ujye mu nzu wifungirane kuko ni iyo bavuze ngo guhungeta abo bantu bo muri zayi bakabikoresha ngo bahungete nibaza niba bumva n'icyo iryo jambo rivuga bahungeta gute se umuntu utamwegereye nta kintu agukeneye nta kintu agusaba wamuhungeta uti wowe rero wafashe ikirango cyo guhungeta ahubwo nkeka ko uzagira n'ikibazo bikazakugaruka bazagura ati se umaze guhungeta bangahe byatanze iki mukankiko aracyari kuri YouTube Padiri Nahimana aracyari ku isi n'ijuru Emmanuel Senga aracyakoresha bwa ke TV na radio urumuri none ko batahagaze ubwo se mbwira iki ni icyo gisubizo gishyashya uzabuzanye niho ntekereza ko mwari mukwiye kuba muhindura ahubwo imikorere mukamenya ko ibyo muvuga ngo muzahungeta abantu ntacyo bitanga kuzagukoresha imiryango yawe ibyo byo n'iterabwoba kandi nabyo mu by'ukuri abantu bazashaka ingamba ntabwo ari ngombwa kubivugira aha ngaha bya bindi iyo bakubwiye ngo umuhigi arimo gushara amageza n'umuhigo uba urimo gushara ayandi ibyo tuzaga tubireba ariko icyo nzi neza ni uko ibyo tuzageraho bizakugiraho ingaruka nawe n'abo ukorera kubera ko aho bigomba kujyanwa bizagira ingaruka kuri mwebwe nsubiye inyuma nanone gatoya ku byerekeye uko ukoresha ururimi utukana nakubwiye ko ndaza kurangiza iri jambo ntaho ngututsi ntaho ngutukana gato rwose ariko reba mu nteruro wavuze ngo usazanye ubugoryi wowe iyo ubyumvise iyo usubiye inyuma ukabisoma ubivuga ku muntu mutaziranye umuntu mutabangikanye isambu wumva warageze kuki niho umubwira nti niba noneho utabizi ndabikubwiye nkubwiye ko bakora imitwe y'imyandiko ikindi wakora wakwihugura ugasoma ibyo birashoboka kuko ntekereza ko amashuri waba warize agufasha gusoma yenda mu rurimi runuru ukaba wakumva icyo bagusobanurira angana gushishikariza kugira ngo ujye kwihugura wihugure ushobora kwihugura ku giti cyawe wowe kugira ubunebwe wo kwihugura ucike ku ngeso yo gutukana ucike ku ngeso yo gukora umutwe udafite aho uhurije n'ibyo ugiye kuvuga kuko abantu babonye uriya mutwe wahaye nka kiriya wansohoyeho ibyo bumvise nta hantu bihuriye wagarutse ngo ko ngo icyakora ngo wishimiye ko ngo ugiye ngo navuze ko ngo Kagame atapfuye navuze ko ngo yagiye mu Bufaransa ibyo nta gitangaza kirimo na uvuga ko yenda yapfuye afite aho abivana ibyo gihe mu gihe ntari nabigeraho singomba kubivuga ntabwo wanteramo ikintu ngo nkivuge kuko mbere yo kukivuga ndabanza nkareba niba koko gifite aho gikomoka ndabanza nkabigenzura ibyo niko dukora nta muntu ukorera mu wundi kereka mwebwe mufite ababagenzura bategeka akaba ngo ukora ibingibi uvuga uyu nguyu ukora ibingibi cyane nta muntu ibyo ntabwo byari byambaho
kandi nta nubwo bizanamba. Nagira ngo rero wihangane noneho ugerageze kumenya aho akazi kawe kakujyana mbere na mbere na ibyo nkwandikira mu babyita mu gikari ngira ngo nujya kureba ibyo wasohoye mbere na mbere uzarebe abakora commentaire gihe ntabwo nshobora gukora commentaire ku byo wasohoye kuko ababigenewe ni ukuvuga ababyumva bakora commentaire kandi genda ndazisoma ziranshimisha uzarebe commentaire bakoze urebe izikugarukaho urebe n'izingarukaho uzazigereranye aho ngaho niho byaguha noneho kumva ko akazi urimo gukora niba gafite akamaro ngira ngo kandi nawe gukoresha barabibona bashobora kubona ko bababeshye ubabwira ko hari ikintu uzabagezaho ntacyo uzashobora aha rwose ndakumuvana inzira ku murima ntacyo uzashobora izo metode zakoreshejwe n'abandi zarahagaze none urazizamukanye ugiye gutangira kuzikoresha zizaguhagarara urumva se akazi bagutoreye wasabye mwumvikanyeho kazamara iki urabona tugarutse kuri madame Mukankiko Sylvia abantu bose bamwikomye abatangiye kuzajya bamuvuga imbere y'amakoraniro barimo ministre w'ubumwe nguwo Dr Bizimana ibyo ni kumugaragara bishyize hariya barimo bakabarebe ikibazo bafite ni ukuvuga ko hari ahantu bakorogoshora kandi ntabwo ari kure nuko babwira ati umuryango wanjye wishwe n'inkotanyi wowe ukajya kuzamura ngo basaza none se wazamuye basaza be akubwira ko yavukanye n'abantu 12 abandi batandatu kutaberekanye isenda nyina kutaberekanye none wagiye ngo kuri tere wagiye kuri tere kuvugisha abo wabonye bo ngabo wibagirwa ikibazo gikomeye cyari cyabajijwe n'uwo muntu watangijwe urugamba ariwe Mukankiko mu gihe yenda badashaka kwerekana ko inkotanyi zishe abantu wowe ukajya kuziburanira ariko ukaziburanira unyuze mu nzira zitari zo inzira zifutamye ibi rero nibyo bikugarukaho ugasanga urakoreshwa mu bintu mu by'ukuri wagombye kuba wirinda bikaba bigira ingaruka n'inkurikizi ni ukuvuga ko ushobora kwisanga kubera ko ibyo bintu byagejeje abo bagutumye kure habi mu bucamanza n'iki bashobora kugufatira ibyemezo nta kwifuriza ahangaha nk'inyamagambo ngo inyamagambo ariko urabyumva kandi no mu aho twandikirana mu gikari mbikugezaho neza cyane nari nkubwiye ko jyewe ntagomba kubishyira ku rubuga rw'abakora komante ariko mbikugira ku gikari kuko dufitanye WhatsApp urabizi buri munsi zajya nkugezaho nyine kubyumva aho ngaho nibwo buryo nabonye bwo kukubwiza ukuri nabishyize hanze cyane wowe nugenda ukabushyira hanze ibyo uzaba wivuyemo ariko guhera ubu ngubu umenye ko nkwandikira kuri WhatsApp urumva rero ibyerekeye kurwanya ngo abari hanze ushatse bifashe hasi ntabwo wabishobora ntiwabishobora ku bwinshi bwabo dabor anga ku bwinshi ndashaka kuvuga ko abantu bari hanze ku mpamvu nyinshi ariko ibahuza ni impamvu y'ubutegetsi bubi budashobora gutuma umuntu yisanzura mu gihugu cye abantu bose bahunze ubwo butegetsi kubera ko badafite ubwisanzure mu gihugu cye nicyo twese twahunze abo rero ni benshi cyane bari mu ngeri nyinshi cyane uzabasanga ku maradiyo menshi kandi nkagushimira ko yabaye na menshi kuba yarabaye menshi byonyine ni ikintu kibahangayikisha yabaye menshi atanga uruvugiro ku bantu benshi abantu benshi bakavuga uko babyumva noneho wabonye ko n'abadamu bazamutse n'abasore bafite za shapitire zabo bavugiramo bafite amaradiyo yabo bavugiramo ibyo byabateye ubwoba iyo ukoteye ubwoba ntibazakurwanisha wowe wenyine asumani niyo nambaza ntabwo uzabishobora ngira ngo wari ukwiye kwerekana ko watsinzwe urugamba utari wanarugera hagati kuko none se iyi metode ukoresha yo kujya mu ngo abantu bazageraho nuzana n'ikintu wavanye mu rugo bavuga ati wofu ibitware
Emmanuel Senga yarabitubwiye kuko ntabwo ari igitangaza nta kintu ahindura. Icyo uzahindura se ni iki? Ko ari byo wababwiye kumva ari byo uzakoresha noneho ngo ugahungeta. Ubuze uwo uzahungeta nde? Wicaye aho ngaho uravuga ibintu mu by'ukuri bitagira ikintu bigeraho bidakora ku muntu ngo uramuhungeze. Nari mubwiye ko amaradiyo yabaye menshi hari igihe n'abandi bazakwakuranwa bakakuvuga usanga yenda abantu bahugiye muri mu bintu byinshi cyangwa se bakabona bakavati ntabwo tugiye guta igihe cyacu ku bintu bigaragara ko nta hantu bijya usibye ko igihe utari ukumva ifata mu bintu by'intambara za communication hari abantu nari ngiye kubivuga ngo babijenjekera ariko ni intambara nk'izindi abantu bagomba kurwana bakayirwana bakayitsindanwaho. Intambara ya communication ni intambara ikomeye cyane. Iyo rero twebwe tuyifite imbere yacu tuzanayirwana. Ibyo narabikubwiye kandi ngira ngo urabibona nyine. Niteguye no n'imbere kuzagira igihe nakubwiye ko ntazagutuka. Ubwo yenda nushaka uzongera ibitutsi kuko uzanuka mu Kinyarwanda. Nunuka mu Kinyarwanda igihe nzabinyira iruhande nkubwire amandi magambo agukosora mu kindi Kinyarwanda. Kuko niko tuzagenda duhangana. Muvandimwe Rasmani n'abagukoresha musubire inyuma mugaruke kuri kontra yanyu mwakoze murebe niba itazabahombya itazagira ibihombya kuko ibigaragara nta kintu izageraho. Nta muntu muzahungeta nta muntu muzabuza kuvuga. Ibyo rwose mubyumve mubyiteho nta muntu muzabuza kuvuga kubera ibintu dukoreramo isi dukoreramo ubwisanzure dufite ubuhanga cyangwa se n'ubushobozi dufite ibyo byose bidufasha kuvuga bidufasha kumenya amakuru mbere yanyu ndakumenyesha ko hari amakuru menya uwo utari wanayamenya kubera ko mu by'ukuri nta uraziritse rimwe na rimwe aho baguha uburenganzira kugera naho ngaho kujya guhungeta imiryango ariko hari ibindi utamenya twe dufite aho bitureberayo. Ibyo nagira ngo muri ku rugamba rusumbana ubwo tuzarukomeza ahasigaye tuzareba ibizavamo. Nagira ngo ibyo ari byose ndangize nkwifuriza umwaka mushya muhire wa 2022 ngusabira kugira ngo wenda uzakuzanemo n'inema yo kureba icyo wagombye gikwiye gukora gikwiye kiruta ibyo umaze gusinyira kandi bishobora kuba byakuzanira ibintu bitari byiza. Ubwo ndagira ngo mwifurize n'abanyarwanda cyane cyane abazadukurikira mbasaba ko n'abazadukurikira hari abajya muri za chat bagatukana ni uburenganzira bwabo ariko ibyo byose iyo utukanye niba wambaye izina ritari ryawe ntihabura umuntu ukumenya. Uramutse ugiye usesenguye aho iyo chat yaturutse ntiwabura kumenya n'uwo muntu wayikoze usibye ko nabyo reka mbisobanure iyo utuswe n'umuntu utariho ni nk'icyo gitutsi kita ntacyo kivuze buriya nta n'icyo kibwiye umuntu wose ntabwo niwe atiye izina akavuga ati iri zina ni iri ngiri ndikoresha kugira ngo wenda abantu batamenya ariko iyo utukanye wahimbye ikizina cy'igihurugembe ubututse cyangwa se ingingo utanze isa nk'aho nta kivuze kuko ibitavuye ku muntu. Mwemerere mutange ibitekerezo mu mazina yanyu mwigaragaze ahasigaye twubaka ku Rwanda. Bamwe tuzarwubaka turi hanze abandi mu rwubake muri imbere. Ibyo ntabwo byose mani yavuga ngo ukuzana amafaranga. Amafaranga dutanga nagusobanuye ko ayinjira kariya kajana iriya 50 iriya 40 ari yagaragaye ko yaje ku mwanya wa kabiri mu mafaranga yafasha igihugu cy'u Rwanda. Ntabwo imfashanyo igihugu cy'u Rwanda cyabonaga zagiye zigabanuka ariko ariya mafaranga twinjiza kuriya yagiye afasha igihugu cy'u Rwanda. Ngira ngo nawe kandi twaragufasha urabizi ntabwo muzabeshye ngo ntayo wabonye wiyenda uzajya uvuge ngo ntabwo baguhaye warayabonye mugenzi wanjye ibyo ujye ubyemera
kubera ko ushaka kutondagira abantu bagenda nibyo bituma umuntu yavugana n'ibitari ngombwa cyane ariko ni ngombwa ko tubivuga nagira ngo rero ndangize mwifuriza hamwe n'abanyarwanda bose umwaka mushya muhire wa 2022 muzawufatemo ingamba nshyashya zinyonyi izo mwari mufite ubungubu kuko izi ngizi iyo mureba musanga ntaho zigana urakoze rero reka mbareke mukomere tuzakomeza ubutaha.